Abagore bamwe usanga bakoresha amafaranga menshi bagura amavuta ahenze kugira ngo bagire uruhu rwiza, ariko si kuko byaba ari ryo banga ryo kugira uruhu rwiza ruzirimo inkanyari, uruhu rwose ubona rufite itoto buri wese areba akarwifuza. Igihari rwose ni uko kwisiga amavuta ari ngombwa, ariko burya ntabwo bigira uruhare runini w'umuntu yagira uruhu rwiza ku buryo burambye. Bagura amavuta ahenze rwose, ndetse amwe warangiwe n'abaganga b'uruhu, utangiramo akanga ukongera ugashaka n'andi rwose ukabona nta gihinduka. Kuba nta gihinduka rero, kankubwire yuko hari aho biba bipfira, aribyo ngiye kukubwira muri iyi video. Gushishikariza kugumana nanjye kugeza ku musozo, kubera yuko ukwiriye kugira uruhu rwiza, n'itoto rigutera ishema kandi mu gihe kirambye. Igihe kirambye kandi rwose bidagusabye yuko ukoresha amafaranga menshi cyane. Nongeye kuba ikaze mwese abahisemo gukurikira Kibera Inka TV. Mwaba ikaze bamikazi, nitwa Diane, nashinze Kibera Inka TV kugira ngo mu Rwanda akazi ariho hose agire amakuru ahagije ku bijyanye n'imibanire, ubukungu ndetse no kwiyitaho. Utarakanda kuri subscribe, reka ngushishikaze kubikora aka kanya kugira ngo utazacikwa na kimwe mu byiza dore tubagezaho. Reka nyuma y'aka kananga gatoya tugaruke twinjira mu nsanganyamatsiko yacu mu buryo bwimbitse. Ntimucikwe. Ibanga rero ryo kuba wagira uruhu rwiza kandi mu buryo burambye rikubiye mu by'urya. Buriya rero ni cyane indirarikira ibintu bitagirira umumaro umubiri. Muri ibyo nta bindi ni amafiriti, isukari nyinshi, ni inzoga se n'ibindi nk'ibyo. Rero niba wifuza uruhu rwiza kuba wahindura imirire yawe ukayiboneza, ni ibintu rwose bizaguha uruhu ruhana itoto ku buryo rwose umuntu wese azajya kubaza ati se wisiga he amavuta. Ngibi ibintu rero ifunguro ryawe rya buri munsi rikwiye kuba ryibandaho kugira ngo ugire uruhu rwiza. Ifunguro ufata rya buri munsi rikwiye kuba rikungahaye ku binure byiza ari byo healthy fats, nk'uko tubikesha urubuga healthline.com. Ifunguro ryawe rya buri munsi rikwiye kuba rikungahaye ku binure byiza na za vitamine zitandukanye, kuko ari byo bizatuma uruhu rwawe rumera neza. Ibi rero ubisanga mu mbuto ndetse n'imboga z'ubwoko butandukanye, arizo ngiye kugenda mbabwira muri iyi video. Icya mbere ukwiye kurya amafi ari fati, amafi afite ibinure. Amafi afite ibinure nka salmoni, makerel, ni kimwe mu biryo byiza rwose byaguha uruhu rwiza, kuko ya mafi akungahaye kuri omega 3 ikaba igira uruhare runini mu kuba wagira uruhu rwiza. Ni ukuvuga ngo ya omega 3 ituma uruhu rugira ubworohere, ubona ari uruhu rwegeranye, mbese rufashe ku muntu hari igihe rwose umuntu afite uruhu ku buryo warukurura rugakweduka. Niba rero ufite omega 3 nkeya, uzasanga uruhu rwawe rwumagaye. Ikindi kandi omega 3 ituma umubiri wawe hatabaho kubyimbirwa bishobora gutera uruhu rwawe kuzana ibiheri, kugenda uzana amabara y'umutuku. Ikindi kandi iyo omega 3 ishobora gutuma uruhu rwawe rutaba sensitive, rutagirwaho ingaruka n'imirasire y'izuba yangiza uruhu, ariyo bita UV rays. Aya mafi rero afite ibinure, aba arimo na vitamine E. Iyi vitamine E ikaba ari antioxidant. Iyi vitamine E ikaba igira uruhare mu kurinda uruhu gusaza imburagihe. Ikindi kandi aya mafi aba afite proteine ziri hejuru. Proteine rero zikaba zigira uruhare mu kugiha uruhu imbaraga ndetse no kugira ubudahangarwa. Ikindi kandi aya mafi uyasangamo zinc, ikaba igira uruhare mu gutuma umubiri utabyimbirwa, aribyo bita inflammation, kuvuga uruhu rwawe rwarwara indwara zitandukanye zirimo nk'ibiheri. Iyi zinc kandi ikaba inatuma uruhu rugenda rwiyuburura rukora neza nshyashya zituma umubiri wawe usa neza. Iyo ufite zinc nke mu mubiri wawe, usanga wa mubiri wawe ugize ibintu byo kubyimbirwa. Ikindi kandi niba ugize n'igikomere gitinda gukira. Ikindi kintu kidakwiye kubura ku ifunguro yawe ni avoka. Avoka rero ni rumwe mu mbuto zigira ibinure biri hejuru kandi ibinure byiza, aribyo bita healthy fats. Ibinure byiza rero bigira akamaro gatandukanye mu mubiri wawe, harimo no kuba wagira uruhu rwiza. Igihe rero wariye ibi binure byiza, bizatuma uruhu rwawe ruba flexible, ari uruhu, ikindi kandi ari uruhu ruhehereye rufite ireme. Kandi avoka ni kimwe mu bintu wasangamo vitamine E. Iyi vitamine E rero ikaba ifasha uruhu rwawe kudasaza imburagihe. Iyi vitamine E ikaba ikunze kugira umumaro cyane iyo ifatiwe hamwe na vitamine C. Ikindi kandi muri avoka usangamo vitamine C, igira uruhare mu kurinda uruhu kumagara
ukanyarara ndetse no kuba uruhu rwagenda rusaduka bya bindi umuntu ashobora kuvuga ngo yazanye imyate bitewe n'uko uruhu rukanyaraye cyane. Icya gatatu, ukwiye kuba ukoresha amavuta y'ibihwagari. Ubundi muri rusange ibintu by'ibunyobwa ndetse n'ibintu by'imbunzuzi ni isoko nziza y'intungamubiri zituma uruhu rumera neza. Ibihwagari rwose ushobora kubirya nk'imbuto cyangwa ukabikoresha nk'amavuta. Ikintu cya kane ukwiye kurya ni ibijumba. Ibijumba rwose usanga cyane cyane abanyarwanda batabikunda, bamwe bavuga bati ibijumba nariye mu buhinja rwose birahagije, nta bindi bijumba nkeneye, ariko burya ibijumba ni byiza ku ruhu rwawe. Ibijumba rero cyane cyane bya bijumba by'umuhondo biba bikungahaye kuri beta carotene, ikaba ibisangiye na karoti ndetse na za epinari. Iyi beta carotene rero ituma uruhu rwawe ruba rwiza kubera yuko ikora nkaho uburyo bwa karemano bwo kurinda uruhu rwawe kwangizwa n'izuba. Ibi bigatuma uruhu rwawe rutababuka, ikindi kandi ntubone ari uruhu rwangiritse rushaje cyangwa rukanyaraye cyangwa rufite n'iminkanyari. Ikindi kandi iyo wariye iyi beta carotene mu buryo buhagije, uzasanga uruhu rwawe rwose rukeye, ubona rukuntu rushayininga. Ikindi kintu ukwiye kuba utabura ku ifunguro ryawe ni brokoli. Brokoli rwose zikungahaye kuri vitamine ndetse n'imyunyungugu y'ingenzi ku ruhu rwawe. Aha harimo zinc, vitamine A na vitamine C. Ikindi kandi usangamo na ruteyine na carotenoide, ibingibi bikaba bikora nka beta carotene. Ibingibi icyo bifasha uruhu rero ni uko bituma rwa ruhu rwawe rudakanyarara, rutanazana n'iminkanyari imburagihe. Ikindi kintu ukwiye kuburya ku bwinshi ni inyanya. Kugeza kuri uyu munota ndakeka ibintu nakubwiye rwose wumva ari ibintu wabona mu buryo bworoshye kandi bitanahenze cyane. Inyanya rero zikungahaye kuri vitamine C, kindi zikaba zikungahaye kuri carotenoide, niyo mu bwoko bwa lycopene. Ikindi kintu ukwiye kurya kenshi niba ushaka kugira uruhu rwiza ni soya. Soya yifitemo izo flavone, ikaba igirira akamaro uruhu rwawe. Ubushakashatsi bumwe bwakozwe ku bagore bari bageze mu myaka ya za 30 bwagaragaje yuko kuba bararyaga soya buri munsi hagati y'ibyumweru 8 ndetse n'ibyumweru 12 byagaragaje yuko bari bafite yatangiye kugabanuka ndetse n'uruhu rutangira kuba ari uruhu rwiza, uru rukweduka rufite umwimerere mwiza. Ikindi kandi ku bagore bageze mu izabukuru barenze ikigero cya menopause, kuba barya soya byagaragaje yuko bigabanya ukuba uruhu rwakanyarara, uruhu rwose rukaguma rufite itoto ndetse rufite n'ukuntu. Ikindi kintu nanone gituma ugira uruhu rwiza wagakwiye gufata kenshi ni green tea. Green tea irinda uruhu rwawe kuba rwakwangirika ndetse no gusaza. Iyi green tea isangwamo catechins, ikaba igira uruhare mu gutuma uruhu rwawe ruba rwiza mu buryo bwinshi. Bimwe muri ibyo ngibyo rero ni ukuba yarinda uruhu rwawe kuba rwakwangizwa n'izuba. Ikindi kandi kunywa green tea bigabanya kuba uruhu rwakanyarara, mbese ugasanga ni uruhu ruhehereye kandi rufite itoto. Ikindi kintu warya ukagira uruhu rwiza ni kokombure. Kokombure rwose ni kimwe mu bintu kimaze kumenyerwa mu kuba abantu bagira uruhu rwiza. Mu gitera abantu kugira uruhu rwiza, bose kokombure usanga zigize ingaruka nziza ku ruhu rwawe, byaba ari ukuyikoresha inyuma nko kuyisiga ndetse no kuba wayirya, uruhu rwawe rworohera kandi ugasanga ni uruhu ruteye amabengeza. Ikindi kandi kokombure igabanya iminkanyari ndetse n'imirongo ikunda kuza hano hafi y'amatama. Ikindi kandi niba ubona uruhu rwawe rwose rwijimye cyane, niba ukoresheje kokombure uzasanga uruhu rwawe rugenda rucya ubyifuza. Ikindi kintu ukwiye kuburya ni indimu ndetse n'ama orange. Izi ndimu rero zikaba zikungahaye kuri vitamine C ndetse zikaba zifitemo ubushobozi bwo kurwanya bakteri, bwo gutera infection ndetse no kuba warwara ibiheri. Ibi nta yindi mpamvu ni uko byubaka ubudahangarwa bw'umubiri wawe. Reka niba ushaka n'uruhu rukeye rwose, izi ndimu ndetse na orange bizabigufashamo uruhu rwawe rugaragare nk'aho rukeye. Ubundi rero umubiri wawe ufite ubudahangarwa no kuba uruhu rwawe rwasaze imburagihe rwose bizagenda bigabanyuka. Ikindi kintu ukwiye kuba warya kenshi ni ibihumyo. Ibihumyo bikungahaye kuri vitamine D, selenium ndetse na antioxidant. Ibi bikaba bituma uruhu rudaterwa na infection zitandukanye harimo izitera ibiheri n'ukundi kwangirika k'uruhu rwo mu maso bijyanye nabyo. Ikindi kandi ibihumyo bigira uruhare mu kuba uruhu rwatinda gusaza, ko igenda ituma uruhu rwawe rutanze n'iminkanyare ndetse na fine lines. Nk'uko tubikesha urubuga Farm Is. Tugeze ku musozi inkuru yacu uno munsi, ndakeka rwose ibintu nakubwiye wumvise yuko ari ibintu wabona mu buryo bworoshye, ni ibintu usanzwe urya mu buryo butandukanye, ariko wenda ntubikoreshe kenshi. Icyo nagushishikariza ni uko wabirya ku buryo bwinshi.
wabyinjiza mu ifunguro ryawe rya buri munsi kugira ngo unogerwe ibyiza biturukamo. Reka ngushimire kuba wabanye nanjye kugeza ku musozo. Niba ukunze ibyo twahuganije, nagusishikariza gukanda kuri like ndetse na subscribe utazacikora n'ibindi by'ubutaha. Kandi waduhamagara kuri nimero iri hasi cyangwa ukanatwandikira hano hasi hagenewe ubutumwa, ukaduha igitekerezo cyawe ku ngingo twaganiriyeho. Reka mbabwire nti nakagaruka. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze kubomaho. Ndabakunda cyane. Bye.